Ibyo nibwiraga ndetse n'ibyo abari hanze bibwira atari byo mu byo. Nsanzumuhire Felicien wari generali majoro muri CNRD ndetse na Herimani wari umuvugizi wa FLN, aba bose mu minsi yashize nibwo basezerewe mu kigo cya Mutobo berekeza mu miryango yabo. Kuri mikoro za radiyo na televiziyo Flash, aba bose kimwe n'abandi bavuye mu mitwe yitwaje intwaro bavuga ko abibwira ko bazasubira mu mashyamba bagafatanya nabo ko bibeshya cyane, kuko bamaze kumenya ukuri. Wenda bashobora kubitekereza, ariko ibyo kuri jyewe ntabwo byashoboka, kuko amasomo afatika yarabonetse. Hari amasomo wenda twigiye iyo twari turi aho, kuva dufashwe tujya muri gereza, tuvamo. Ibyo bintu byose rero twabyigiyemo, nta kintu twakuyemo. None umukuru w'igihugu atugiriye imbabazi, aravuze ati: "Mutahe." Ntabwo rero ayo mahirwe wajya kuyapfusha ubusa ngo uvuge ngo bazongera bagufatishe, ngo wongere ugenze gute ubakorere, kuko nta cyiza kiba hariya, nta cyiza kiba hariya. N'ubundi akenshi umuntu ahaba avuga ati: "Buracya." Kandi buriya igihe cyatakaye ntabwo kiba kikigarutse. Igihe nataye hariya ndakizi, n'imbaraga zihari ndazizi, n'izibaha ndazizi. Hamwe n'ibyo maze kubona, ntekereza ko ibyo nibwiraga ndetse n'ibyo abari hanze bibwira atari byo. Kuvuga ngo leta iricana, leta ntabwo yubahiriza uburenganzira bwa muntu, twasanze ko ibyo abantu bari hanze bibaza, batekereza ku gihugu, nanjye nibyo natekerezaga, twasanze atari ukuri. U Rwanda ni igihugu kigendwa, ni igihugu cyubahiriza buri muntu wese mu mwanya we uko ari. Inama nabagira, cyane cyane abakiri bato bakiri muri iyo myumvire yo kubavuga ko bazataha mu gihugu barwanya bagatsinda, inama nabagira ni ukuva muri iyo myumvire bagataha, bakaza gufatanya n'abandi kubaka igihugu, kuko ngewe icyo nagezeho kiragaragara, kuko harigeze baranyakira neza, bamfata neza, ubu meze neza, banyigisha imyuga, namaze kumenya kudoda ubu. Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Musabyimana Jean Claude, ubwo aba bose basezererwaga, yabasabye gukomera ku bumwe bw'Abanyarwanda kuko ari ntayegayezwa. Mukamenya ko ubumwe bw'Abanyarwanda ni ntakorwa, ubumwe bw'Abanyarwanda ni sacré nk'uko babivuga mu ndimi z'amahanga. Ubumwe bw'Abanyarwanda ryo shingiro ry'ibyo dukora byose. Gusenyuka k'ubumwe bw'Abanyarwanda ndetse no kutabwumva neza, murabizi ko mukurikira amasomo mwabonye ko ari byo byatumye mujya aho mwagiye n'ingaruka zabyo zose zavuyemo. Muri rusange, abasezerewe nyuma yo guhabwa amasomo mu kigo cya Mutobo kuri ubu bari mu miryango yabo, aho bakora ibikorwa by'iterambere, ndetse batibagiwe no gushishikariza abasigaye mu mashyamba gutaha mu rwababyaye. Abanyarwanda mwese basigaye mu mashyamba, mutahe i Rwanda, ko mu Rwanda tumeze neza, tumeze neza. Muhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.